Hey guys, umeze neza? Ndi hano ngo mbarangire outfit nziza cyane ku bantu bari mu Rwanda, especially ku bantu bari Kigali, abantu bari Kayonza, abantu bari Rwamagana, n'abari za Musanze bose, abantu mugenda aramayira. Mbese abanyarwanda mwese aho muherereye hose, cyane cyane abantu bari ahantu bita cyane cyane abantu bari ahantu bita imasaka, cyane cyane abantu bari ahantu bita imasaka. Imasaka ni hafi ya Kigali, hafi cyane, cyane cyane abantu bari hafi imasaka, ahantu munsi ya farumasi, hafi ya farumasi yitwa Manival, aho hantu hari resitora yitwa M Square, ibamo umutipe bita Jules Mutangana. Imyenda yose, ubwoko bwose bw'imyenda ushaka arayifite, amapantaro meza ku bagabo, amashati meza y'abagabo, imipira myiza y'abagabo, inkweto nziza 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 z'abagabo, inkweto z'abagabo, amapantaro y'abagabo, amashati y'abagabo, amapantaro y'abagore, imipira y'abagore, ubwo abagore n'abakobwa, nimvuga abagabo ndabamvuze n'abasore n'abagabo, arabifite byiza cyane. Inkweto z'abasore, umva nta kuntu nabikubwira ku nkweto z'abasore, afite ibintu byiza, umva ni karite kandi ku giciro gihendutse. Store yitwa M Square, hafi ya farumasi yitwa Manival, umva mu mugane, afite nta kuntu nabikubwira, afite serivisi nziza, afite customer care nziza, afite ibintu byiza cyane, ni umwana mwiza. Noneho ku bantu muri hanze, abantu muri hanze, ube Canada, ube aho ariho hose, ube Amerika, uragura ukamwohereza adresse yawe, akakohereza ibintu byawe, iminsi itatu cyangwa ine biba byakugezeho. Ukoresheje express, iminsi ibiri biba byakugezeho. Umwohereza ibipimo cyangwa se yaba atari ntagomba kudoda, ukamwohereza size yawe, ukamuheza amasore y'imyenda ushaka, karite yabyo, umva bikugeraho ni nko mu kanya, usa n'umuntu uhibereye, mutume aragufasha cyane. Akoresha WhatsApp, akoresha TikTok, akoresha Instagram, hose ni Jules Mutangana. Wamureba, wamushaka, wamukeneye ubufasha ubwo aribwo bwose, ni umwana mwiza, ni inyangamugayo, nta kintu atagufasha. Guys, ku bantu bari muri Amerika mumwifashishe. Ni store yitwa M Square, iherereye i Masaka, hasi hepfo ya farumasi yitwa Manival, i Masaka, munsi ya farumasi. Ku bantu bari muri Amerika mumwifashishe, abo yagiye afasha ni benshi, hari n'abamuzi. Guys, hari n'abamuzi akora ataragira store ariko yohereza abantu, afite store yitwa M Square. Nkuko nabivuze, iherereye i Masaka, ni hafi ya Kigali, ni hafi ya Kayonza, ni hafi ya Rwamagana, cyane cyane Rwamagana na Kigali nibyo bihegereye cyane. Abantu mugenda aramayira mumugurire. Akoresha WhatsApp, akoresha Instagram, akoresha TikTok, akoresha Facebook, buri kintu cyose ushaka wakimubona. Ni umwana mwiza, nimvuga ngo mwiza wumve mwiza, ni imfura, ni inyangamugayo. Guys, ndamubarangiye. Mumugane, uzamugana wese akamubwira ko yamurangiwe na Yvonne, turaziranye, ni inshuti yanjye, ni nayo mpamvu ndi kumwamamariza, ni umuvandimwe wanjye. Umva, mumugane, muzambwira. Uzamugana wese azambwire, nubona atamwizera, njyewe azanyizere. Hari ukuntu wenda uvuga ati sinakuzera umuntu ntazi, ntarabona, ntaravugana nawe. Guys, niba ushaka kodaringa, mbwira. Nkodaringire, nkohereze kuri adresse yawe, ni iminsi mike ibintu bikaba bikugezeho. Wanyifashisha mu gihe utamwizeye, wamwifashisha mu gihe utanyizeye, wajyayo niba uri mu Rwanda ukaba uri umuntu w'umuhanga, ukaba uri mu Rwanda ukaba ukeneye ibintu byihuta, wajyayo ukamwibonera mukavugana. Ni inyangamugayo, nimvuga inyangamugayo, wumva inyangamugayo, ni umwana mwiza cyane. So guys, byari byo mbafitiye, ni akavideo kihuse. Numvaga ko byihutirwa kuko hari abantu usanga bavuye inaha
ugasanga babuze abantu bagurira ibintu kubera ko nta masto wabazi kubera ko nta n'abantu bafite bo kubaza wenda abafami yose baragendanye nabo ari kuriya umva wamwizera pe nikubwira ngo wamwizera abantu mwese mukeneye ibintu byiza ndaje mbereka amafoto ndaje mbereka amavideo ndabashiraho nimero ya telefone mu mushake mwambare neza muberwe so guys izi ni inkweto nkuko mugenda mubibona izi nkweto ziri ubwoko bwa Air Force n'izina Air Force izi ni Jordan ngira ngo zina ni Nike ya nkuko mugenda mubibona hari ubwoko bw'inkweto nziza z'abagabo izi ni Air Force ya murajya mugenda mubibona abazi cyane cyane amabrandi barajya babimenya izi ni Air Force izi ni Air Force muragenda mubimenya izi ni Air Force cyane cyane ku bantu bazi iby'amabrandi murabizi izi ni Air Force hari ubwoko bw'iki ntabwo byose ari kwifatira rimwe muragenda mubibona iyi ni Air Force so rero mu mugane abagurishe neza iyi ni Air Force nk'uko mubibona umugane abagurishe neza abashaka ko bohereza mu mahanga arabikora cyane umugane rwose mu mugane kabisa abakorere ibyo mwifuza byose murabona ko afite ubwoko bw'inkweto nyinshi harimo iz'abakobwa harimo iz'abagabo harimo iz'abagore harimo iz'abasore urabona ko ari ahantu hagaragara hafite amashati y'ubwoko bwose y'abagabo afite amakoti n'amapantaro y'abakobwa biri like two outfit zifatanye afite urabibona nyine nawe bijyanishije biri abadoda ngo izi nkweto ziracyaza ngo iyi imipira y'imikara ku batipe bakunda imipira minini n'abakobwa guys nkuko mubibona harimo imyenda y'abakobwa murayibona myinshi ntabwo byose twabishyiriraho rimwe gusa ibintu birahari umva muri sanga abakeneye birebire bigufi amakostime y'abakobwa amakostime y'abagabo amakanzu y'abamama amakanzu y'abakobwa everything so abakomeje kubana nanjye mwakoze cyane ndabakunda cyane mugire ibihe byiza I love you so much muri abagaciro umva nta kintu njya mbona mbavugaho kuko urukundo munyereka ntacyo narugura muri abantu banjye mugire ibihe byiza abaryamye mugire ijoro ryiza abari mu kazi mugire akazi keza bitewe naho uherereye hose uri kureba video yanjye umva uhirwe n'ibyo uri gukora byose niba uri umucuruzi imana ikurebe icyoroshye ibintu byawe bigende neza niba uri muganga ndagushimira cyane ku kazi ugenda ukora ko gukiza abantu ufatanyije n'imana niba uri umushoferi ugendane n'imana niba uri umuntu uba mu rugo urera abana imana izagukuriza abana ndabakunda cyane mugire ibihe byiza bye dusubire no mu zindi video.